gutya. Nibyo dufite ibibazo byinshi bituma tuvuga ko ubuzima buhenze uyu munsi kandi bugoye, ariko tekereza iyo tuba tukiri mu kinyejana aho nta muntu uravumbura ubwubatsi, tukiba munsi y'ibiti bigondagonze, hatarabaho urukingo, aho n'isazi ishobora kukuruma ugahita urwara indwara idakira, hataravumburwa kw'isuku ituma abantu batandura indwara zibonetse zose, hataraza ubuvuzi, urwara ugategereza ikizakurikiraho, gupfa cyangwa se gukira, ubuhinzi butaratera imbere, abantu bakirya indyo imwe. Mu kindi kiganiro twavuze kuri iyi ngingo, ariko reka tuyikomeze n'uyu munsi. Twongere tuvuge ku kinyejana cya 18 cyabayemo abantu baharaniye ko ubumenyi bugera kuri bose, kwese tukemererwa kuvumbura no gutanga ibitekerezo, ari byo byaje kuvamo ubuvumbuzi bwose nari maze kuvuga. Mbere yaho Kiliziya yonyine niyo yageneraga abantu ibyo bagomba gutekereza no kumenya. Ukuri kose kw'imibereho kwari muri Bibiliya, niko abariho babwirwaga. Nta wari uzi ko abantu bashobora gukora inyongera musaruro, kubera ko ntago byari byanditse muri Bibiliya. Imana niyo yonyine yezaga imyaka, igatera inzara, igatanga naho bahahira. Abaturage bose bagombaga kugandukira abami bashyizweho n'Imana, bagatanga imisoro, bakemera ibyo babwiwe batabiciye ku ruhande kandi ntibabaze ibibazo. Gushaka gutekereza no kuvumbura ubundi bumenyi, nk'uko uyu munsi umusore muto ashobora kuvumbura uko bakora isabuni muri avoka, byari binyuranije n'amategeko ya Kiliziya, kubera ko byari uguhinyuza Imana ifite ububasha bwo kurema. Kurenga ku mategeko yashyizweho na Kiliziya na leta, rimwe na rimwe byahanishwaga igihano cyo kwicwa. Gusa hari abagabo n'abagore biswe les philosophes de lumière, cyangwa se abatekerezi n'abavumbuzi n'impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu, bafashe icyemezo cyo gukwirakwiza ubumenyi muri rubanda, bahereye ku guharanira ko buri wese ufite igitekerezo yumva cyagirira umumaro rubanda yagira uburenganzira bwo kugitanga. Hagati mu kinyejana cya 18, ubwo nahagana mu 1750, mu bihugu by'Uburayi byose, Portugal nicyo gihugu cyari kitarinjirwamo cyane n'abahanga bari batangiye guhangana n'ububasha bwa Kiliziya na leta. Ububasha bwahagize inzego ebyiri, uburenganzira budasaranganywa ku bumenyi. Mbere y'iki gihe byasaga naho nta muntu wabaga afite icyazi adakesha Kiliziya na leta. Mu bihugu nk'Ubwongereza n'Ubufaransa hari haherutse kuvuka abagabo barimo Isaac Newton mu Bwongereza, Marie-Arouet Voltaire na Denis Diderot, D'Alembert n'abandi mu Bufaransa. Aba bose bari baratinyutse kwandika ibitabo bigaragaza ko ubumenyi butaba muri Bibiliya honyine, ahubwo n'isi ubwayo itanga ubumenyi. Aba bari bamaze kugira abayoboke, ndetse bamwe baratangiye gusaba leta na Kiliziya kubareka nabo bakitekerereza. Muri Portugal ibi byari bitarahagera. Rubanda rwari rukijya mu misa buri munsi, rugasora neza kandi ntirubaze ibibazo, kugeza ubwo ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 11 mu 1755, hari kuwa gatandatu ku isaa 3:40 za mu gitondo, abaturage bose mu mujyi wa Lisbonne bari mu Kiliziya mu misa y'umunsi w'abatagatifu bose, haba umutingito wo ku gipimo cy'9.1 mu bipimo bya Richter. Umutingito washyize hasi umujyi wose wa Lisbonne. Ibikorwa remezo byari byarubatswe n'umwami na Kiliziya byirunda ku butaka, abaturage 30,000 bahasiga ubuzima. Mu minota mike cyane abaturage bangana uko babuze ubuzima. Mu bihugu byose byari byarubahirije amategeko y'Imana inyuguti ku nyuguti nk'uko bari barayahawe na Kiliziya, Portugal yari imbere. Ni gute Imana yabarekuye igasa nibakuyeho ukuboko, byongeye ku munsi nk'uyu nguyu? Kubera ko muri Bibiliya hatanditsemo ko igitera umutingito ari ugusekurana kw'ibisate bigize isi byitwa plaque tectonique, kandi hakaba nta wari wemerewe gukora ubushakashatsi ngo agaragaze ko iki ngiki ari cyo cyateye umutingito w'isi. Iki gihe umupadiri yabwiye abarokotse ko uyu mutingito n'inkongi y'umuriro yawukurikiye byatewe n'uburakari bw'Imana kubera ibyaha by'abanyalisbonne. Uyu mupadiri yitwaga Gabriel Malagrida. Madame Elena Carvalho Bizescu yigisha muri kaminuza ya Lisbonne muri Portugal. Amateka y'uyu mupadiri arayazi cyane.
Gabriele Malagrida yari umupadiri w'umujesuite ufite inkomoko mu Butaliyani. Yari azwi cyane muri Portugal. Mu mujyi wa Lisbonne yari yarabashije kubaka isura y'umuntu ushobora gukora ibitangaza kubera kubwiriza. Nyuma y'umutingito wo ku ya mbere Ugushyingo, yasabye abaturage gusenga cyane, ibyo gusana umujyi bakaba babiretse kuko n'ubundi isenyuka ryawo ryaturutse ku kudasenga kwabo. Ikibazo nuko nta kiliziya cyari gisigaye cyo gusengeramo kubera ko kiliziya zose zari zarasenywe n'umutingito. Uyu mutingito wakomye mu nkokora ukwemera kw'abaturage batiyumvishaga ukuntu Imana bagandukiye kuva babaho yemeye ko bamarwa n'umutingito kandi bagakomeza kubwirwa ko ari igihano cy'ibyaha byabo. Uku kugabanya ukwemera kwabo byanashyigikiwe n'abafilozofe bari bakomeje gukwirakwiza ubundi bumenyi butari ubwo muri Bibiliya mu baturage. Bari barimo François Marie Arouet, Umufaransa wamenyekanye nka Voltaire. We igitekerezo cy'uko ibi byago aba baturage babikururiwe n'ibyaha byabo cyaramurakaje cyane, maze arandika ati: murashaka kumbwira ko ibi bihumbi by'inzirakarengane byabuze ubuzima kubera ko Imana yashakaga kwihorera kuko bayigomeye? Ni ibihe byaha? Ni ubuhe buhemu bariya abana bakoreye Imana? Kuba kiliziya yari ifite uburenganzira busesuye ku bumenyi bwose bubaho ariko ikananirwa gusobanurira abaturage icyateye uwo mutingito byatumye havuka imyivumbagatanyo mu Burayi bwose. Umugabo umwe yahise abona muri iki cyago amahirwe yo gukora igikorwa kiri mu nyungu rusange, kugeza n'uyu munsi turacyacyungukiramo. Mu maklishe cyangwa se mu bivugwa ko biranga abantu runaka, Abanyaportugal bivugwa ko ari abubatsi beza, ndetse abantu banatera urwenya bavuga ko umwana w'Umunyaportugal ugiye guhitamo ibyo aziga mu ishuri abanza ubwubatsi, ibindi bigakurikiraho nyuma. Abanyaportugal banabona amasoko menshi yo kubaka hirya no hino ku isi. Dore aho bishobora kuba byarakomotse. Le Marquis de Pombal, niwandikira izina muri Google baraza kukubwira ko Le Marquis de Pombal ari umwe mu Banyaportugal bake batinyutse kwinjira mu bikorwa bya philosophie de lumière, cyangwa se ibikorwa byo gukwirakwiza ubumenyi muri rubanda hagamijwe kubereka ko kiliziya na Bibiliya atari bo bonyine bafite uburenganzira ku bumenyi. Uyu yari yarigeze kuba ambasaderi wa Portugal i Londres n'i Vienne muri Autriche. Uku kuba mu bihugu bitandukanye mu gihe abaturage b'Abanyaburayi barimo babaho mu mpinduka byatumye atangira gutekereza uburyo yagira uruhare mu gutuma Abanyaportugal batongera kubaho nka mbere y'umutingito. Le Marquis yashakaga kongera kubaka umujyi wa Lisbonne ariko akawuhimba bundi bushya ku buryo utandukana n'uwa mbere wari warubatswe na kiliziya na leta. Icyo yifuzaga ni ugukoresha amatafari n'amakaro, akazana uburyo bushya bw'imyubakire, ariko akagendera kuri tekinike zatekerejwe na Diderot na bagenzi be bakazandika muri encyclopédie murayibuka, ya nkoranyabumenyi. Aha yatangiye gutekereza uburyo yashyira mu bikorwa ubugenge bwo kubaka inzu, ukayiha igisenge gikomeye, ukayiha umusingi ukomeye kandi ugeze kure, mu buryo itafari rigerekwa ku rindi bigakora igikuta gihamye gikomeye. Wize ubwubatsi mu ishuri? Bimwe mu byo wize sekuruza wabyo ni Le Marquis de Pombal. Pombal yari inshuti y'umwami Joseph wa mbere wategekaga Portugal muri icyo gihe. We ntabwo yari umuntu utemera Imana cyangwa se ate nka Diderot. Yashakaga kwifashisha uyu mubano mwiza yari afitanye n'umwami ngo avome mu kigega cy'ubutunzi cya leta na kiliziya yubaka umujyi wa Lisbonne ugezweho. Ntabwo byari bimworoheye kubera ko kiliziya na leta bari bafite ububasha bwose ku mutungo rusange w'igihugu. Muri iki gihe mu nkengero za Lisbonne hari ikiswe Palais Monastère de Mafra. Yari inzu ifite ibyumba 900 yubatswe mu myaka 13. Yubatswe n'abafundi 45,000 n'ubu iracyahari. Iyi yari inzu ya rutura yabagamo ingoro y'umwami n'icyicaro cya kiliziya. Inzego ebyiri zategekaga igihugu. Iyi ni inyubako igaragaza ukugabana ubutegetsi n'ububasha hagati ya leta na kiliziya. Ni inzu yarokotse umutingito warambitse hasi Lisbonne, wumve nawe uburyo yari ikomeye. Iki gihe abapadiri banabwiraga abaturage ibyo bagomba gusengera. Abapadiri babaga muri Monastère de Mafra babaho ubuzima bwiza cyane, barira ku meza akoze mu biti bibaje neza by'agaciro ntagereranywa byabajwe n'abacakara. Muri iki gihe abaturage muri Lisbonne ntabwo bari bafite aho gukinga umusaya ndetse bari bashonje. Abapadiri n'umwami bo nta kibazo bari bafite, inzu yabo yari yararokotse. Iki gihe Pombal yari akeneye amafaranga yo kugaburira abaturage batagiraga ibyo barya, akanabashakira aho bacumbika. Yasabye umwami kumuha amafaranga yo gukora ibi ngibi, amubwira ko naramuka bikoze bizatuma abaturage bamugandukira kurushaho.
yabanje kubaka aqueduc cyangwa se imiferege y'amazi iyavana ku birometero 60 ikayageza mu mujyi rwagati aho abaturage babaga, yabaga yakuye mu gishanga. Nyuma yaho yubatse umujyi mwiza cyane yifashishije ubuhanga bwa Newton, asoma ibitabo byanditsemo ibirebana na rukuruzi y'isi. Yasimbuje inyubako zari zarasenywe n'umutingito izigezweho. Niwe wazanye ibi bahora badushishikariza byo gucukura ibyobo bifata amazi. Ibi byobo yabyujuje umujyi wa Lisbonne. Niwe wazanye ibyo kubaka amazu afite ubushobozi bwo guhangana n'imitingito, bâtiment antisismique. Kubaka amacumbi y'abatari bafite aho baba byarihuse cyane, kubera ko nibwo harimo havumburwa byinshi mu bikoresho dukoresha mu bwubatsi uyu munsi. Sima yo yari yaravumbuwe kera n'abaromani. Gusa muri iki gihe nibwo havumbuwe ubwoko bwiza bw'amadirishya n'amabati. Nyuma y'igihe gito abaturage bari bamaze gusubirana umujyi wabo bwite, utari uwa leta, utari uwa kiliziya, ahubwo w'abaturage. Igikorwa cya Le Marquis de Pombal cyajegeje ububasha bwa kiliziya ku baturage. Le Marquis yanafasha hari hubatse za kiliziya nyinshi mu mujyi, ahubaka amazu menshi y'abaturage yose asa. Nk'uko buri wese yabikeka, Padiri Gabriel Malagrida, wa undi wabwiraga abaturage ko umutingito wabakozeho ari igihano Imana yabahaye, yahise aba uwa mbere urwanya Pombal. Yatangiye kwandikira amabaruwa menshi abagatulika bakomeye bo hirya no hino mu Burayi, barimo na Papa. Icyo gihe kiliziya yayoborwaga na Papa Benedicto wa 14. Bose yababwiraga ko hari umuntu urimo kwigomeka kuri kiliziya, ariko Pombal ntabwo yari yiteguye kureka ngo kiliziya isubirane ububasha yahoranye imbere y'umutingito. Ntabwo yari kureka ngo kiliziya yongere yiharire uburenganzira n'ububasha bwose ku bumenyi. Kubera ko yari azi ko ashyigikiwe n'umwami, Le Marquis de Pombal yafashe icyemezo gikomeye. Yicishije Malagrida. Ubu noneho Le Marquis de Pombal yashoboraga gufungura imiryango agaha ikaze abafilozofe de lumière n'abavumbuzi bose bo hirya no hino mu Burayi bakaza muri Portugal guha abaturage ubumenyi. Yahise afata igice kinini cyakorerwagamo na kiliziya mbere muri Monastère de Mafra agihindura isomero. Mwibuke mbere yaho gusoma igitabo byari sakirirego. Yafasha hakoreraga kiliziya ahindura isomero. Icyo gihe mu Bwongereza technique Pombal yakoresheje yubaka umujyi wa Lisbonne zari zirimo gukoreshwa mu gutangiza impinduramatwara y'inganda. Byose bihera hitwa Derbyshire. Derbyshire nahari ikibaya cyari cyuzuyemo umutungo kamere wari ukenewe ku nganda. Iki kibaya cyanyuragamo umugezi ufite umuvumba ukomeye cyane watanze amashanyarazi. Mu 1921 aha muri Derbyshire niho havukiye uruganda rwa mbere rwabayeho ku isi. Rwari uruganda rukora ubudodo. Gukora abantu ari benshi no gukora ku murongo cyangwa se travail de chaîne, abantu basimburana, byatumye benshi babona mikoro. Iki gihe ububasha, ubukungu n'ubutegetsi bwari butangiye kujya mu biganza by'abantu hashingiwe ku mpano bafite n'ubushobozi bwabo bwo gukora. N'ubwoko bw'ubutegetsi bwitwa meritocracy, mu gihe ubwariho mbere bwitwaga aristocracy. Ubu n'ubwoko bw'ubutegetsi buba buri mu biganza by'abantu bake bivugwa ko bavutse neza. Erasme Darwin, sekuru wa Charles Darwin, uyu yamenyekanye cyane mu bushakashatsi bw'inkomoko y'ubuzima, niwe wasaga naho ayoboye impinduramatwara mu Bwongereza. Yari yaravutse mu myaka 4 yakurikiye urupfu rwa Isaac Newton. Yari umuganga, umusizi, umwanditsi, umufilozofe n'umuvumbuzi. Ubushakashatsi bwinshi yakoze bwari bwaratumye atangira guhakana no kurwanya ububasha bwa kiliziya nk'imbogamizi yari ikomereye ikwirakwizwa ry'ubwenge n'ubumenyi muri rubanda. Erasme Darwin yari yarashimishijwe n'ibitekerezo byazanywe n'abafilozofe cyangwa se abahanga mu by'imitekerereze. Ibitekerezo byari birimo kubyara ubumenyi bufite inyungu mu buzima busanzwe. Aba bahanga icyo bakoraga kwari ukwicara bagatekereza, ubundi bakandika cyangwa se bagashushanya. Umuntu yashoboraga nko kwicara agatekereza uburyo abantu badodesha urushinge, akibaza niba bitashoboka guhimba ubwoko bw'imashini bazajya bashyiramo urushinge, noneho ikadoda byihuse, ikajya inyuza urushinge n'urudodo mu mwenda mu buryo bwihuse kurusha uko urushinge rubigenza mu buryo kamere cyangwa se mu buryo bukoresha intoki. Mu mutwe we yahita agatekereza kuri iyo mashini, akanayishushanya akoresheje ubuhanga bwe mu bugenge. Bikarangira ya mashini yashushanyije, undi muntu aje akayitegereza kuri icyo gishushanyo agakora icyarahani. Nk'ibyitwa métier cyangwa se amamashini bakoresha ibitambaro mu nganda zikora imyenda, ni Erasme Darwin wagize uruhare mu kuzishushanya.
umuvumbuzi wa mbere yakoraga igishushanyo, hakaza undi wa kabiri hakakivugurura. Nk'urugero, umuntu wakoze rwagakoco agomba kuba yarakosoye umushibuka wo mu ishyamba. Iyi misarani igezweho abantu bicaraho, iyi mutunze mu ngo zanyu, ni Darwin wayishushanyije. Yaricaye atekereza uburyo hakorwa umusarani utazamura umunuko ngo uteze udukoko dutera indwara. Yatekereje umusarani w'umwobo wahora upfundikiye, udapfundikiwe mu buryo bwa gakondo, ahubwo hakaba intera n'uruzitiro runini hagati y'ahajya umwanda n'igice cy'umusarani kigaragara. Niko yatekereje umusarani w'igisahani. Ibitekerezo na tekinike zari zaranditswe kera muri ya nkoranyabumenyi yiswe encyclopédie, ubu nibwo byari birimo bishyirwa mu bikorwa ku nyungu za rubanda. Umwuga wa Erasme Darwin w'ubuganga wamutegekaga guhora mu ngendo ndende ajya kureba abarwayi be. Izi ngendo yahoragamo zatumaga yiga, nk'uko babivugaga ko kwitegereza isi ubwayo byaguha ubumenyi. Rimwe yarimo agenda agiye kureba abarwayi be, anyura ahantu muri Derbyshire bahacukuraga amabuye y'agaciro. Yahabonye ibitaka basohoye muri icyo kirombe, bituma atekereza ku nkomoko y'isi n'ibiyiriho byose. Umutingito wari warabaye i Lisbonne muri Portugal n'iruka ry'ibirunga ryari ryarakurikiyeho byari byaratumye abantu batangira gushidikanya ku nkomoko y'isi nk'uko yari yaranditswe muri Bibiliya. Niba ibyo Kiliziya yavugaga kuri iyi ngingo byari byaratangiye gushidikanywaho, ni ukwemera kose kwari gutangiye gushidikanywaho rero. Darwin nawe washidikanyaga ku birebana n'amadini yahise afata icyemezo cyo gushaka ibimenyetso. Amanuka hasi muri cya kirombe. Darwin yatangajwe cyane n'ubwoko bw'imiterere y'amabuye y'agaciro yasanze muri icyo kirombe, ariko icyamushishikaje cyane muri ibyo ni imihindagurikire y'ubutabire yatumye ayo mabuye avuka. Ubushyuhe n'amazi byari aho nibyo byatumye ayo mabuye y'agaciro abaho, bisa naho ho hari laboratwari y'isi. Ikindi cyamutangaje akigera muri icyo kirombe, yabonye ku bikuta byacyo za coquillage cyangwa se ibifuniko n'ibisigazwa by'udukoko nk'ibinyamujongorerwa ubusanzwe biba mu mazi. Uwavugaga ibyo ni Professeur Simon Schaffer, yigisha muri kaminuza ya Cambridge. Darwin akibona ibyo bikoquillage yatangiye kwibaza uburyo utwo dusimba two mu mazi twisanze aho ngaho munsi y'ubutaka. Aha yaratangiye kuzana ibitekerezo kera kabaye bizavamo guhakana ko Imana ari umuremyi w'ubuzima ku isi. Yaratangiye kuzana ibitekerezo by'uko ibinyabuzima biri ku isi byose bigenda bihindagurika, kimwe kikavamo ikindi nacyo kikazavamo ikindi, aho kuba byose byararemewe n'Imana icyarimwe. Igisobanuro Darwin yahaye kuba hari udukoko munsi y'ubutaka nuko isi ihora mu ngendo kandi ikaba imaze imyaka myinshi kurusha iyo Bibiliya ivuga, kandi ikaba yarigeze kuba yuzuyeho amazi. Kubirebana n'inkomoko y'ubuzima, Erasme Darwin yitegereje agakoko kapfuye akarebeye mu byuma, ibyo bita microscope. Abona muri ako gakoko kapfuye harimo utundi dukoko tujagata kubera ko kari karaboze, udukoko twinshi cyane twiyongera hatabayeho izindi ngufu ziturutse hanze. Byabaga nk'aho ubuzima ubwabwo bwirema. Kuri we ibi byashimangiye ibitekerezo bye by'uko ubuzima buturuka mu guhindagurika kw'ibibugize, evolution. Ubuzima bubyara ubundi. Ngiki gitekerezo kera kabaye cyaje gushingirwaho n'umwuzukuru we Charles Darwin. Uyu bisa naho ari we sekuru w'imitekerereze y'uko ubuzima buvuka habayeho imihindagurikire yabwo, ikinyabuzima kimwe kikabyara ikindi, ikindi kikabyara ikindi, kugeza ku kiriho uyu munsi. Aba bafilozofe n'abatekereze n'abahanga bose nibo bazanye ibintu byo kugaragaza ko umuntu ari we mutegetsi wa byose biri ku isi. Kuri iyi ngingo basa n'abasimbuje umuntu Imana. Na n'ubu Imana irakizerwa nk'umutegetsi n'umuremyi wa byose, ariko ni bangahe batekereza ko Imana ariyo yakoze imodoka? Ni bangahe batekereza ko ariyo yazanye internet? Aba icyo bakoze ni ugukora umusingi watumye abantu batekereza ko hari ibyo bakwikorera mbere yo gushyira byose mu maboko y'Imana. Bisa n'ibyanaziye igihe kubera ko rubanda rwari rukeneye impinduka. Mu Budage ahitwa Potsdam mu majyepfo ya Berlin hari ingoro yiswe Le Palais de Sans Souci. Aha hari hatuye umwami w'icyahoze cyitwa Prusse witwaga Frederick wa kabiri. Prusse yari imwe muri leta zari zigize Ubudage icyo gihe. Iyi ni ingoro irimo ibimenyetso by'ibihangano by'ubugeni birimo nk'izuba, imibumbe y'isi, mbese ibimenyetso bigaragara ko byahanzwe n'abantu bari bafite inyota y'urumuri, inyota yo kumurikirwa bakava mu mwijima w'ubujiji no kugenerwa na Kiliziya ubumenyi bwose bubaho.
uyu mwami Frederick wa kabiri yamaraga igihe cye cyose asoma inyandiko n'ibitekerezo by'abafilozofe b'icyo gihe barimo Voltaire. Yari umwami w'umuhanga wayoboraga igihugu kitari ku rwego rwe ukurikije ibyo yatekerezaga. Ubwo yageraga ku ngoma mu 1740 yihaye intego y'uko umunsi umwe igihugu cye kizakinira mu kibuga cy'abakuru mu Burayi. Yari yariziritse ku bitekerezo by'abavumbuzi n'ubuvumbuzi ku buryo yumvaga bizamufasha muri iyi ntego n'icyerekezo yari yarihaye. Inyubako ya Sanssouci yiyubakiye ubwe irabihamya. Iyi nyubako yayitumiragamo abahanga n'abavumbuzi bose b'icyo gihe baturutse hirya no hino mu Burayi, barimo abanyamibare, abashushanyi, abanyabugeni, abahimba indirimbo, abavumbuzi mu bya siyanse. Aba bose aha niho yabahurizaga bakaganira ku bitekerezo bigezweho byavamo ubuvumbuzi. Bamwe mu batumirwaga muri iyi nzu barimo Voltaire, umwanditsi w'umufilozofe w'umufaransa. Frederick wa kabiri waje no kwa Frederick le Grand yari akeneye ubuhanga bwa Voltaire n'ibitekerezo bye kugira ngo ageze igihugu cye ku buhangange. Voltaire nawe wari ufite ibitekerezo byamugize impunzi igihe kinini, yari akeneye ubufasha n'uburinzi bw'umuntu ukomeye nka Frederick. Bombi bananditse inyandiko bafatanije bayita l'Anti-Machiavel. Ni igitabo bavuzemo ububi bwo kwima abaturage ubumenyi bikozwe na leta na kiliziya. Icyo gihe banenze cyane imiyoborere mibi yariho icyo gihe yapyinagazaga abaturage yari mu bihugu hirya no hino mu Burayi. Hari nk'aho bagiraga bati, umwuzure ushobora kurengera uduce, inkongi ishobora guhindura imijyi umuyonga, uburozi bw'ibibembe bushobora kuyogoza intara. Byose ntabwo ari ibyago bikomeye cyane ubigereranije n'imyitwarire mibi n'imigirire ya bamwe mu bategetsi n'abami badakunda abaturage. Iki gitabo bacyanditse bagikuye mu biganiro bagiranye hagati yabo. Frederick wa kabiri yamaze igihe kinini aganira na Voltaire, maze ibyo baganiriye babyandikamo igitabo. L'Anti-Machiavel, uze kugishaka urakibona. Ni igitabo wagereranya n'umushinga ugaragaza uko imiyoborere ikwiye igomba kumera. Frederick wa kabiri muri iki gitabo avugamo uburyo azubaka ubwoko bw'ubuyobozi buhora buhangayikishijwe n'abaturage. Kuri aba bafilozofe n'abahanga, ubu bwoko bw'imiyoborere bwabaga ahantu hamwe ku isi, mu Bushinwa. Batekerezaga ko Ubushinwa bwasize Uburayi mu birebana n'imiyoborere. Icyo gihe Ubushinwa bwaroteshaga Voltaire n'uyu muyobozi wa Prusse. Mu kugaragaza uburyo yakundaga Ubushinwa n'imiyoborerwe yabwo, Frederick wa kabiri yanubatse akazu kubatswe gishinwa muri Palais de Sanssouci. Kari akazu kagaragaza uburyo abategekaga Ubushinwa bireshyeshyaga n'abo bayoboraga. Frederick yajyanagamo na bamwe mu bo yayoboraga bakakicaramo basangira icyayi, bumva umuziki w'Abashinwa neza neza nko mu Bushinwa. Yemeraga ko abami b'Ubushinwa bagenderaga ku bitekerezo bya Confucius byahaga agaciro ibitekerezo n'ubwenge aho kugaha imyemerere ishingiye ku idini nk'uko byari bimeze mu Burayi, aho Imana yakoraga byose ibinyujije mu ntumwa yashyize ku isi iyobora kiliziya. Confucius uyu nguyu yari umufilozofe w'Umushinwa, bivugwa ko ari we mubyeyi w'imitekerereze n'ubwenge bw'Abashinwa. Bitekerezwa ko imyitwarire, umurava n'imitekerereze Abashinwa bafite babikomora kuri Confucius. Yahaga agaciro imitekerereze ya buri wese. Buri wese afite uburenganzira bwo gutekereza ibyagirira abandi akamaro. Kugira ngo agire imiyoborere nk'iy'Abashinwa, Frederick wa kabiri yabanje kubaka igisirikare gikomeye. Umwana wese w'umuhungu wavukaga yabaga ategetswe kuzaba umusirikare. Yashakaga kwagura igihugu kubera ko Prusse kari agahugu kamwe mu duhugu twari tugize Ubudage. Yakoze igisirikare kigizwe n'abagabo b'ibigango b'inkorokoro. Buri musirikare yagombaga kuba ari muremure cyane, afite ibigango kandi akaba afite amenyo yose kugira ngo ajye ashobora gufungura amasasu akoresheje amenyo. Yashakaga kwigarurira uduce ngo yagure igihugu. Prusse yaje kuba igihugu gifite abasirikare benshi ku buryo bari basigaye bavuga ko Prusse atari igihugu gifite abasirikare, ahubwo n'abasirikare bafite igihugu. Kugira ngo agaburire kandi acumbikire aba basirikare bose bangana uku, byamusabaga ubutaka bwinshi. Aba basirikare be yahise abohereza ku rugamba rutamenyerewe. Yabohereje kurwana n'imiterere kamere y'isi. Yaberetse igishanga cyitwaga Oder, abasaba kugihindura ubutaka bwumutse bwo guhingaho. Mu mitekerereze y'abavumbuzi yari irimo ivuka, siyanse ntabwo yagombaga kwifashishwa mu guhindura isi gusa, ahubwo yagombaga no kwifashishwa mu kuyigira nziza.
Also versuchte mit Hilfe der modernen yifashishije ubumenyi bwari bugezweho maze ahamagara abahanga mu by'ubutaka bigishaga mu ishuri ry'ubumenyi rya Berlin abasaba gushaka igisubizo cy'uburyo bakamya icyo gishanga. Umushinga wari ukuyobya amazi y'icyo gishanga bakacyumutsa ku buryo bunguka ubutaka bwo guhingaho bungana na kilometero 25. 25 Kilometern eingespart. uwo yitwa Jürgen Overhoff yigisha amateka muri kaminuza ya Hamburg. Gukamya iki gishanga wari umushinga urimo ibibazo kubera ko cyari cyuzuye imibu kandi malaria yari izwi cyane aho hantu. Mu myaka 30 yakurikiyeho igishanga bari bamaze kugihindura imusozi. Aka ni akazi kakorwa n'abaenjeniyeri bakomeye uyu munsi kagashorwamo amamiliyari y'amadolari. Uyu munsi mufite tekinike zo gukamya ibishanga ngo mubone aho muhinga. Aba babikoze mu 1755. Aha bahubatse amazu n'imihanda. Ahahoze utuzu tw'abarobyi mu gishanga bahashyize amazu meza ari imusozi kandi hari ahantu hamwe hahoze igishanga. Frederick wa kabiri yari amaze gutsinda imiterere kamere y'isi asa n'uyipfukamishije ku butaka atuza imiryango 3000 ahahoze hari amazi atemba. Abenshi mu batujwe aha bari abakristu, abayahudi cyangwa se abandi bantu batotejwe bakava mu bihugu byari bituranye na Prusse. Frederick wa kabiri yari umwami mwiza ugereranije n'uko ibihe byari bimeze icyo gihe. Yari afite umwihariko wo kwihanganira imyemerere itandukanye cyangwa se amadini menshi. Iki gitekerezo cyasaga n'inkingi yegamiweho n'imyemerere y'abafilozofe cyangwa se abavumbuzi b'icyo gihe. Frederick wa kabiri yavugaga ko buri wese yagombaga kubona agakiza nk'uko abyifuza. Yari umuporoso ariko yubakiye abagatulika katedrale nziza cyane mu murwa mukuru. Gusa hari ibyo atemeraga. Washoboraga kunenga icyo ari cyo cyose ushaka muri icyo gihe, ukanenga kiliziya, ukanenga bimwe mu byakozwe, ariko kunenga ubuyobozi bwabikoze umva uko yavugaga. Kunenga kiliziya nta kibazo, kunenga imihindagurikire y'umuryango mugari n'ibyakozwe nabyo nta kibazo, ariko kunenga umwami bishobora kumutesha umurongo bigatuma ibyo yakoze byose byiza byangirika. Utekereza uko ushaka, utekereza icyo ushaka, ukora ibyo ushaka, umuryango mugari ushaka, ariko wibuke kubaha. Niko Frederick yabwiraga abantu be. Iki ni nacyo cyatumye atandukana na Voltaire kubera ko we ntabwo yabyemeraga uko. Muri iki gihe hakurya ya Atlantique igihugu gishya cyari giherutse kuvuka. Cyo cyakiriye ibi bitekerezo by'urumuri cyangwa se byo kugeza ubumenyi kuri bose binyuze mu munyamategeko w'umunyapolitike muto wo muri Virginie witwaga Thomas Jefferson. Aha ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Cyari igihugu kigizwe na leta 13 zikoronijwe n'Ubwongereza zituwe n'abimukira bavuye mu Burayi bataje imbokoboko ahubwo mu mizigo yabo bazanyemo ibitekerezo byo kutavugirwamo, cyane ko bamwe muri bo bari banahunze kiliziya na leta mu bihugu byabo mu Burayi. Ibitekerezo by'abafilozofe de Lumière byari byarabahumuye amaso kera, bareka gukomeza gushyira idini imbere. Bavugaga ko uko ufite ubumenyi buke ariko wizera byoroshye niko wemera byoroshye. Iyo wemera cyane hari ibyo ubutazi. Bakigera ahangaha muri Amerika bubatse ubukungu bw'icyaro bukomeye bwubakiye ku bucuruzi bw'ingano n'itabi. Amerika yari ubutaka bw'ibishoboka byose. Jefferson ubwe yishushanyirije imbata y'inzu yubatse muri Charlottesville yitwaga Monticello. Uyu munsi niyo nzu yonyine yahoze ari y'umuntu ku giti cye yashyizwe ku rutonde rw'ahantu ndangamateka ha UNESCO. Bayifata nk'imwe muri za nyirakuruza z'amazu agezweho. Intwari ze zari Newton, Francis Bacon na John Locke. Yabitaga triumvirat yatumye ahindura uko yabonaga isi. Nibo batumye amenya ko buri wese afite uburenganzira atabonye amaze kuvuka ahubwo yavukanye. Ngiyi imyumvire yatumye agira uruhare mu ntambara yo kurwanya Abongereza bari bakoronije Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaza no kuba perezida wa gatatu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muzabona ifoto ye iri ku noti y'amadolari 2. Hari urutonde runini rw'abafilozofe cyangwa se abahanga n'abatekerezi babayeho mu kinyejana cya 18 banditse inyandiko zabyaye ubuhanga bwakoze ibikoresho n'ibintu tubona uyu munsi tunakoresha. Twabavuga mu biganiro nka waruzi ko byinshi. Gusa mu bafilozofe n'abavumbuzi n'abahanga bose babayeho iki gihe harimo umunyafrika umwe. Yari yariyise Amo Guinea Affaire. Amo w'umunyafrika wo muri Guinea. Yagurishijwe nk'umucakara ahererekanywa hagati y'abatware hirya no hino mu Burayi. Zimwe mu nyandiko yanditse hari n'iyiswe Du droit des noirs en Europe.
uburenganzira bw'abirabura mu Burayi hari mu 1729. Nibyo, ibyo wumvise nibyo. Hari umunyafurika w'umuhanga wanditse inyandiko z'ubuhanga mu kinyejana cya 18. Yaharaniraga uburenganzira bw'abitwaga abamore. More ni noire cyangwa se abirabura. Kwame Nkrumah wo muri Ghana yifataga nk'umwe mu ntore za Amo. Uze gushaka inyandiko z'umufilozofe witwa Yoporeka Some, yanditse cyane kuri Amo, uramumenyaho byinshi. Muri iyi myaka ya vuba muheruka kubona imvura igwa ntisenyera abantu cyangwa se ngo yangize ibikorwa rusange?